nitwa Mushikiwabo. Ntabwo bisanzwe kubona umubyeyi ahitamo kwita umwana we Mushikiwabo. Hari inkomoko yabyo, hari n'impamvu umubyeyi yabahisemo kwita umwana we gutyo. Nta yindi ni umudamu akaba n'umwe mu cyitegererezo cya benshi cyane cyane urubyiruko. Uwo nta wundi ni Louise Mushikiwabo. Louise adike ono ensemble. Kuva muri ministeri y'itangazamakuru akaza kuba umuvugizi wa guverinoma, akaba no muri ministeri y'ubanye n'amahanga, akakanya n'umuyobozi kuri mpuzamahanga. Louise Mushikiwabo yabaye hwate dore ko amateka ye n'amashuri yize biza kumwongerera ubumenyi, akakanya akaba ari umwe mu bayobozi isifite ndetse witabazwa henshi aho byakomeye. Mwite Louise Mushikiwabo, umunyarwandakazi ukomeje guheshisha mu Rwanda. Ni muntu ki, byagenze gute ngo yisange ari umwe mu bayobozi bakomeye isifite akakanya, ngo ahikaze nkubwira ko Rwanda Trends ahangaha tugucukumburira amakuru y'abantu ukunda cyane cyane ibyamamare. Nawe tuguhaye ikaze mu muryango mugari wa Rwanda Trends, ukoze subscribe ubundi tubane gatanu kuri gatanu. Tuguhaye ikaze. Taximeni bari wacu hano Remera, abamotari bo ku Gisementi naho ni wacu. Ubu baravuga igifaransa giteye ubwoba, tari bazi igifaransa, bagiye kukiga kubera impamvu zumvikana. Ndifuza ko muva kuri uyu munsi mukuru muri uyu mugoroba muzi kuvuga on est ensemble. Hari kuwa mbere itariki 22 1961, Louise Mushikiwabo nibwo yabonye izuba. Ni umunyamabanga wa kane, akaba n'umunyamabanga mukuru w'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa, francophonie. Yabanje kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane y'u Rwanda aho hari mu mwaka w'2009 kugeza mu mwaka w'2018, kandi yabaye n'umuvugizi wa guverinoma, dore ko yari yabanje kubona minisitiri w'itangazamakuru. Ku itariki 12 Ukwakira 2018 yatorewe manda y'imyaka 4 yo kuba umunyamabanga mukuru w'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa, OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Dore ko iyi nama yari ibereye mu mujyi wa Yerevan, aho ni mu gihugu cya Rumeniya. Kuva icyo gihe abantu bongeye kugaruka mu mateka ye, ariko nyemerera twinjire neza. Ese yakuza ate? Ni muntu ki akakanya? Mbese tugaruke mbere yuko tuza kumumenya cyangwa se aza kwinjira mu bijyanye n'ubuyobozi hirya no hino. Nkuko twabivuze haruguru, Louise Mushikiwabo yavutse ku itariki 22 Gicurasi 1961, avukira mu mujyi wa Kigali aho mu rwa mukuru w'u Rwanda. Se yitwaga Bitsindi Nkumi, akaba ari umugabo waruzwi mu buhinzi cyane. Nyina yitwaga Nyiraturira, akaba yari mubyara wa Alexis Kagame, umugabo wamenyekanye cyane mu bijyanye n'amateka. Yakuze mu bwana bwe aba mu mujyi wa Kigali, akwa umuhererezi mu bana 9. Taximeni bari wacu hano Remera, abamotari bo ku Gisementi naho ni wacu. Ubari umunabe barimo Rando Ndasingwa, wabaye umucuruzi akaba n'umunyapolitike uzwi cyane mu Rwanda mbere yo kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, na Ani Marika Ntengwa wiyeguriye Hotel Sherando nyuma y'urupfu rwe, kandi akora mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda kuva mu mwaka 2003 kugeza mu mwaka 2008. Nyuma yo kurangiza amashuri abanza n'ayisumbuye i Kigali, Louise Mushikiwabo yagiye kwiga kaminuza nkuru y'umbere iherereye mu mujyi wa Huye aho hari muri Butare. Icyo gihe hari mu 1981. Yarangije kaminuza mu mwaka wa 1984, afite impamyabumenyi ihanitse mu Cyongereza. Agisohoka muri kaminuza yafashe imyaka 2 akora nk'umwarimu mu mashuri yisumbuye. Mu mwaka wa 1986 yaje kuva mu Rwanda yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, naho yatangiye kwiga aza kubona impamyabumenyi ihanitse mu ndimi no gusobanura muri kaminuza ya Danwell.
Nyuma yo kurangiza muri iyo kaminuza dore ko n'imirwa igifaransa rwarabaye nkaho ari urimirwe kavukire. Yaje kuguma muri Leta z'Ubumwe za Amerika aho hari mu gihumbi kimwe 1988 aza gutura mu gace ka Washington DC. Akimara kurangiza muri Leta z'Ubumwe za Amerika ntabwo yahise agaruka i Kigali, ahubwo yahise atangira gukora mu mashyirahamwe aharanira inyungu mbere yo gutangira gukora muri banki nyafurika itsura amajyambere, African Development Bank. Akimara kwinjira muri banki byabaye ngombwa ko aza gutura muri Tanzania. Ahamara igihe gito ari nabwo yaze kuba umuyobozi ushinzwe itumanaho muri iyi banki. Mu mwaka w'2006 Mushikiwabo yanditse igitabo agiye umutwe uvuga ngo Rwanda bivuga Universe. Ni igitabo yafatanyije na Jack Kammer, n'umunyamakuru w'Umunyamerika ndetse n'umunyarwanda witwa Kamariza Marine. Iki gitabo kirimo igice cyandika ku buzima, gisobanura amateka n'umuryango wa Mushikiwabo ari naho yahise agaruka ku buzima bwe bwa mbere akiri mu Rwanda. Ntabwo byagarukiye muri iki gitabo, usangamo harimo n'ubunararibonye yagize kuva ageze muri Amerika, uhereye ku mateka ndetse no ku bitekerezo bya Mushikiwabo uba i Washington yari afite bitewe n'uko yari amaze kwakira amakuru ko benshi mu muryango we bishwe. Nyemerera twinjire ku rugendo rwe muri politike. Ese byagenze bite dore ko benshi twagiye tumumenya mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi? Abakurikira indirimbo z'umuririmbyikazi witwa Jennifer Lopez, ntabwo ari umufrancophone ariko nta kibazo turwana nawe, hari indirimbo yaririmbye amaze kuba une celebrité avuga ngo I am still I'm still Jenny from the block. Icyo yashaka kuvuga kubera muri no minsi abantu benshi barashimira baranyandikira, hari ubwo mbikurikira cyane nkumva umutwe wanjye utangiye kuba munini, ariko I want to make sure that I remain mushy from the block. Hari muri Werurwe 2008 Mushikiwabo yatumiwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame gusura igihugu cye cy'u Rwanda no gufata umwanya muri guverinoma ye. Yahawe umwanya wa minisitiri w'itangazamakuru asimbuye Laurent Nkusi. Mu ntangiriro za manda ye Louise Mushikiwabo yari afite inshingano zo guhagarika ndetse no gufata ibyemezo ku mashyirahamwe menshi y'itangazamakuru ryaririho cyane cyane risebya Perezida Kagame. Louise Mushikiwabo ubuhanga bwe bwaje kugaragara bwa mbere ubwo hari ikinyamakuru bitaga Kinyarwanda ururimi rwa buri munsi Umuco cyanditse inkuru kigereranya Perezida Kagame na Hitler. Mbere yuko Mushikiwabo ajya muri minisiteri y'itangazamakuru, inama nkuru y'itangazamakuru HCP yari yasabye guverinoma ko yahagarika kino kinyamakuru. Uwayoboraga iyo minisiteri Laurent Nkusi yari yaranze icyo cyifuzo. Mushikiwabo akigera muri iyo minisiteri ntabwo yazuyaje, yese ahagarika kino kinyamakuru dore ko yagiyeho Werurwe 2008. Byageze mu kwakira 2008 kino kinyamakuru cyahagaritswe. Muri rusange Mushikiwabo yashishikarije bagenzi be gushyigikira ubwisanzure bw'itangazamakuru, ariko kandi ashimangira ko itangazamakuru ryubahiriza amategeko akomeye y'u Rwanda yerekeye guhakana jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Iki kintu cyakomeje kugenda gituma benshi bamugarukaho dore ko ari wo bagiye ushyiraho ingingo nyinshi itangazamakuru ryagiye rigenderaho ku buryo hakomeje kugenda harwanwa intambara y'abapfobyaga jenoside yakorewe abatutsi bifashije itangazamakuru. Mu mwaka w'2009 Louise Mushikiwabo yatanze itegeko ry'agateganyo kuri radio y'ikinyarwanda yatangajwe na BBC cyangwa se British Broadcasting Corporation. Nta kindi cyabiteraga ni ibiganiro radio yanyuzagaho dore ko ari ibiganiro byahaga uburenganzira bakana jenoside yakorewe abatutsi. Mu gihumbi kimwe 1994 BBC yahakanye ikirego ivuga ko na guverinoma bifite ibisobanuro bitandukanye kuri jenoside, ariko bitewe n'uko iyi radio yari yaramaze kwinjirwamo n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi
byabaye ngombwa ko Louise Mushikiwabo afata icyemezo cyo kuyihagarika mu Rwanda. Ubuhanga bwa Madame Louise Mushikiwabo yakomeje kugaragaza muri Minisiteri y'itangazamakuru abifatanyije no kuba umuvugizi wa guverinoma. Ni igihe u Rwanda rwagiranaga ikibazo na diplomasi y'Ubudage. Nyuma yo gufata umuyobozi wari ushinzwe protokole ya Perezida Paul Kagame, Rose Kabuye Mushikiwabo yaganiriye n'itangazamakuru mpuzamahanga kugira ngo agaragaze aho Leta y'u Rwanda ihagaze. Yakoresheje ubuhanga bwe bw'indimi abasha gutanga ubusobanuro mu ndimi ze zose zemewe mu Rwanda, yaba Ikinyarwanda, Igifaransa ndetse n'Icyongereza. Igiswahili naho ntago wamurusha, gera ku Giportugais ndetse n'Icyespanyol hose agerayo. Ni umudamu ukomeje kugenda atungura benshi muri iki gihe, basigaye bamwita ngo ni umushu bitewe n'uko ari izina akunda gukoresha ku mbuga nkoranyambaga ze aganira cyane cyane n'urubyiruko, dore ko benshi bakomeje kugenda bamwirata kuko adahwema kugenda aganira nabo umunsi ku munsi. Ni umudamu akaganya ukomeje kugenda bikitegerezo cya benshi, nkuko twabitangiye muri iyi minsi hari abantu ujya kumva umwana ati nitwa Mushikiwabo, undi ati nitwa Louise. Gusira izina nubwo ryahozeho, ariko kumva umuntu witwa Louise Mushikiwabo uhita wumva neza impamvu uyu mwana yiswe gutya. Byose bikomoka kuri uyu munyabigwi no mudamu umaze kubaka izina muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange, Louise Mushikiwabo. Iyi ni Rwanda Trends, tuba tugaruka ku mateka y'ibyamamare muri politike, mu myidagaduro, muri sinema ndetse n'ahandi henshi. Wifuza ko twajya tugaruka ku mustari ukunda, urabitubwira muri commentaire ubundi tukaganira. Iyi ni Rwanda Trends, komeza ubane natwe umunsi ku munsi. Uyu ni umuryango mugari udahwema kuzagira icyo tuburana hangaha. Tugushimire cyane we twabanye, tuze gusubira mu bindi biganiro. Wakoze subscribe ndetse ukande no kukazogera, turagushimiye cyane. Nta munyarwanda ucagasubaho ubu munyarwanda, wenda ukongeraho no kuba umudage, ukongeraho no kuba mu Faransa cyangwa mu Shinwa, ariko ubunyarwanda buruzuye. Icyo kiganiro rero nge ni icyifuzo ntanga, nta muntu umwe ku giti cye mu baduhaye ibiganiro mbibaza, icyo kintu tugice muri diaspora yacu. Njyewe nta kuntu nari kuza kubera wenda ambasaderi yakwibagiwe, kandi ambasaderi si u Rwanda.